Yeah. Yes, producer, kadushyiremo rero imirongo. Ubu mfashije. Ariko mufite ubwenge, muri injiji. Producer, reka dushyiremo imirongo. Uretse wumva se, mbere na mbere ninde wabwiye ngo muzanire inzoga muri studio muze? Nge twaje, zana, zana, zana. Uretse se Jya, uje mu biki? Ni uburyo bwo kugira ngo umusani yuzuze imyuka. Noneho shyiramo beat ayibabure. Akira. Agiye kuyibabura kweri kweri. Iyi ni mikoro, umunwa wawe uraba ureba muri mikoro, twumvikane. Umunwa mvuze ko ureba he? Hejuru. Muri mikoro. Iri he? Mikoro ngiyi. Ni iyi ngiyi mikoro. Yo, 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 Beat. Yo. Ugiye kuba uri kuyumva. Yeah. Ikindi muzehe, turashaka indirimbo izaza ica muri iki gihugu ifite ubutumwa. Isimbura izindi zose. Banza uvibinge. Yo, yo. Banza uvibinge we, vibinga, twagiye. Yo, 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 yo. Nitwa Geregwari, Geregwari Matata, mwene Simpunga. Data yitwa Minsi, mama yitwa Tabu. Ya. Babyaye ndi igihorahwere, batazi ko nzaba umuntu. None dore ndiho. Ya. Ibindi. Tugiye kugera kuri refrain, igitero, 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 igitero. Imirongo. Shiramo nyine. Ariko se ni njye muhanzi se? Ndakubwiye ngo tugeze Ni njye muhanzi, ntiwambwiye ko imirongo yose wayanditse? Shyiramo igitero. Kiriho igitero. Se manager Eh? mwaje nta gitero mufite? Erega indirimbo yarayanditse yose, ayifite no mu mutwe. Ni ukurasa. Igitero twakizanye. Umvara. Mbese. Indirimbo. Iyi ndirimbo yose uko imeze. Kansimbuke nje kukizana. Igiki? Igiki? Mbajije igiki. Umuhanzi. Ariko se wafashe Umuhanzi indirimbo yose? Fata moto usimbuka ukinzana. Igikisi. Igite. Igitero ko kikuzanira, mufite agapapuro cyanditseho se? Oya. Ibyo Indirimbo mwagataye. muri yose ayifite mu mutwe, urumva? Naririmbe. Si ngombwa Nzicagagurira. kongera gusoma. Ririmba nzicagagurira. Hey, we shyiramo producer. Ariko ahangaha hano hagati hari aho ugomba kugira ugahogoza hano. Uretse mwumvishe aho guhogoza, uretse mwumvishe aho guhogoza muri écouteurs n'ibirimo neza aho guhogoza aha. Uretse muze ta ta ta, hano uhagoze. Ririmba nzicagagurira, nzicagagurira, ririmba nzicagagurira ya. Oh! Muze, ntabwo dushaka ntabwo iyi ndirimbo tuzayumvisha imbwa bari kurera. Imbwa ninde? Imbwa ni imbwa se n'uzi arizo. Iyi ni indirimbo wavuze yo kumvisha abantu, nimba ari uri guhimba indirimbo zizajya mu bibwana aho bari kororera ibibwana. Ubwo waba ari kuririmba yaba ari iki? Hmm? Hmm? Suramoka, twagiye, twagiye, twagiye. Harabibaza ku buzima bwanjye bati: mbese ingero rwari ameze ate? Ni umusore cyangwa ni umusaza? Reka mbamara amatsiko. Yo, yo, ririmba nzicagagurira, ririmba nzicagagurira. Muze, muze. Ibindi biri Uretse mu se rugo. Uretse se, ibindi biri mu rugo. Reka rero mwifashirize, nabyumvise ko utanditse. Sinjya nkubona ukina amafilime, sinjya nkubona ukina amafilime. Uretse se, njya nkubona ukina amafilime. Ugiye gushyiramo bya bintu ujya uvuga bya hantu ugenda ugakata hose mu mikoki nahe hose, shyiramo tumwereke ino ndirimbo nzayikora. Noneho umva nkwereke. Ahantu ugenda Umva ukata. nka Uretse, uretse, umva uretse, producer. Uretse. Nka manager, reka mu managinge mushyire ku murongo neza, urumva? Ndagenda ariko ndikodinga kamwe kamwe. Noneho wowe. Uretse muze. Oya, Uretse. ni wowe muhanzi. Uretse. Njye ndi Jya wumva manager inama. w'umuhanzi. Dukora indirimbo, ibintu byo kwicagagurira, byo kuvuga ngo byo kuvuga kwicagagurira bireka, sibyo? Ririmba biriya byose byose, twagiye, twagiye. Ya, niba ushaka kumenya aho ntuye, dore amayira ngaga. Zamuka abanyisuka, tubika ubwonko mu manga, tirimukira mu mikoki munsi y'imishipuri, shira ubuzutu mu manga, kubita ubwonko mu ntara. Ririmba nzicagagurira, ririmba nzicagagurira. Ibintu by'ikivuga ko utabishyizemo, ariko ubundi iyi nzoga umuhe ntabwo umusaje. Oya, ariko ni uburyo bwo kugira ngo ajye muri mood. Ibintu Asohora ikigoma gifatika. Nta kivugo ugira. Eh? Nta kivugo ugira. Kwivugira ku kizi. Kuri iyo nzoga. Noneho umva Gererwa, shakisha ukuntu urumva. Manager. Urumva? Mugire mani ukuntu bari bafite indi musano ugiye kuza. None se ntiyenda kurangira? Ntabwo irarangira. Harabura Ukoze utuntu se? dukeya cyane. Noneho umva. Umotse kangahe se? Gererwa, noneho shakisha ukuntu ushyira kwa mugoro, mbega ubishyire ku mulayini, amajwi yawe ushyire ku mulayini. Ntabwo biri ku mulayini. Shyira ku mulayini, shyira ku Twagiye, mulayini, shyira ku sibyo? mulayini, yego. Ya, tumuhigenze kurasa nkaba umusare, nkamenya kugashyira amazi ari menshi, nkubita ku muvumo, imanzi icagagurira, imanzi icagagurira. Umva, indirimbo yanyu muzayibona kwa kane. Okay. Ntituri ku cyumweru. Ariko urumva ko imirongo irimo. Byaheze, irimo he? Imirongo irimo. Ese wamuririmbiye Si amafaranga. Wamuririmbiye akarefure. Si amafaranga. Tukazavanamo ibyo bintu by'imbwa imoka. Umva se. Bamuririmbiye akarefure. Nahijya nanyuze bari kotsa ibigori, habaga akabari. Okay, noneho reka Nizere. reka Ubwo shyiramo wayifashe se? Ntabwo. Reka shyiramo Shyiramo akarefure. akarefure. Noneho kugira ngo uzabihuze na Shyiramo akarefure. uzashaka ukuntu ijwi ryanjye urihuza n'irye, sibyo? Ntabwo mbihuza. Yego. Wowe uzaba uri kubakinga jya muzere, ushatse waba wigendeye, ushatse waba wigendeye. Rero nagiye. Manager, kuramo écouteurs tuvugane. Uretse se, ayo mafaranga, iyi ndirimbo urabona izava? Ikibiye gifite inoti, urumva? Nimba gifite ubu si n'indirimbo nka producer mubwiye ngo nze nkore. Nawe nka producer noneho, urumva, shyiramo utuntu tw'udukoryo, urumva, ushyiramo utuntu tw'amajwi anyororotse. Muri ibi bintu byo kumoka. Oye, urabyeditinga, man. Hanyuma nkazashyiramo ikindi byeditinga, ko byose ko weditinga byose wabimaramo, aririmbye iki buriya? Kumoka, ushobora gufata ijwi ryo We reka tuvugane, ntakomeza nkamumotsa. Iyi rap arapye iki? Ese ndirimba nzicagagurira, urumva nabyo. Rimba nzicagura se? Ni Si ibintu ijambo nabyo rivuze bifite ahangaha, umurongo. si ijambo rivuze ahangaha, ntabwo ubyumvise. Harya ariko indirimbo ipfa man, yihuze, man, yihuze, yihuze. Nese ndahuza iki nyine? Hari icyo arikodinze iki? Ese yaririmbye inkomoko ye, aririmba amazina ye, urumva, yayavuze. Iyihe nkomoko? Ahantu rero haca Yo gucira ubwonko mu mukoki. Aca ava iwabo. Iyi niyo ndirimbo avuga ngo ifite ubutumwa uri gushaka ngo guha abantu. Mbese iyo umuntu arangira agasozi k'iwabo, akarangira abasani bagenzi be. Ni ukuvuga nkawe nka manager nyine, iyi ndirimbo urumva ifite ubutumwa, ibi biri aririmbye ngende Mbese mbyeditinge. Producer. Mbibahereze. Icyo ushaka ni iki? Si amafaranga? Hari ikindi se? Editing ibyo twaguhaye, man. N'iyi refrain ntabwo ari ngombwa kuyishyiramo. Reba ibyo twaguhaye. Hari ikindi? Nta kindi. Sawa. Ariko Kwa kangahe? Kuwa kane. Okay, sawa. Cyane ushaka. Rimba nzicagagurira, rimba nzicagagurira. Hey, we shyiramo ibyo twaguhaye aba ari Kimushakagere rwari yo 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 yo, zamukira hirya gake. Ubushyire ku murangi. Genda, nabyumvise, genda mu Si kuwa kane? Ni kuwa kane. Sawa.